bavuye hakomeye, bakoze ibikomeye, bavuze ibikomeye, amateka arivugira, barakomeye biragaragara. Kurikira ikiganiro ibyakozwe n'intumwa kigaruka kuri politiki nabayo. Uyu ni umuryango TV. Tumaze hafi amezi arenga icumi turi mu turere duhana imbibi n'ishyamba rya Nyungwe, ni ukuvuga akarere ka Nyaruguru, Nyamagabe, Rusizi, Nyamasheke na ku ruhande rwa Kibuye za Karongi. Ariko abantu ntabwo bashobora kwemera ko turi mu ishyamba. Kenshi babyemera iyo twasohotse mu ishyamba tukajya mu baturage. Twebwe iyo twavuye mu ishyamba muri Nyamasheke turamanuka tujya kureba, kuko twari dufite amakuru yuko hari abasirikare ba marine bari hafi ku Kivu. Turasaba marine babo bari bahari, tuzamutse nibwo abaturage twahuye nabo dusubira mu ishyamba mu birindiro byacu muri Nyamasheke. Hanyuma kuva ku itariki 15 na 16 ho twarimo turwana nabo mu karere ka Nyamagabe na Nyaruguru mu gice cy'iryo shyamba. Iyo uvuga ngo muragenzura ngo akarere k'amajyaruguru ya Nyungwe na Nyamagabe ngo kari ku mupaka wa Nyamagabe na Nyaruguru, ibi ntabwo ari ibintu byo gukabya no kwirarira. Kwirarira uyu munsi ubaze abaturage, nimba ufite abanyamakuru hariya mubaze abaturage ba Kibuye. Uyu munsi mu masaha ine Kibuye hamanutse imodoka zirenga 10 zarimo abasirikare bamanukaga n'ibikoresho biremereye. Bazaga he? Bazaga gukora iki nimba nta mirwano iri muri Nyungwe? Bashimire kandi mbasuhuze abakunzi b'umuryango TV, by'umwihariko abakunzi bakadasohoka bibyakozwe n'intumwa. Ngendi Joseph wakuzwe umuremyi, ndi kumwe na mugenzi wanjye Karegeya Jean Baptiste Omar. Yes. Kansirikiye imbeho. Hariho imbeho nyinshi. Ni amafu. Utubari turacyafunze gutaha ni saa mbiri, akazi kakarangira saa moya. Imirenge 10 yo yashyizwe muri guma mu rugo iminsi 20 kugeza ku itariki 31 ubwo nuko bihagaze hanze aha. Ariko muri ke mu buzima busanzwe urabona ko bashyizemo imiyaga, harimo imiyaga. Unemerewe gusaba no gukwa yari mbi ubu ariko no mu kwemerewe kwicara ugasaba. Inyuma yacu hari umugabo utemerewe ibyo byose kuko arafunze. Yego. Callixte Sankara. Major. Ubwo baravuga abandi bakabihakana. Warabyita. Tariki 16 hari ku wa mbere nibwo ikinyamakuru cya mbere hano mu Rwanda cyatangaje ko Sankara ashobora kuba yarafashwe. Cyari umuryango cyatangaje ko yaba yarafashwe, ndetse ibimenyetso cyateranyaga byose byerekanaga ko ashobora kuba ari mu Rwanda. Nta minsi yashize uwari minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa leta w'ububanyi n'amahanga yari nduhungire ko nari ngikomeza. Ashimira amatora yabaye mu birwa bya Komore ko batoye neza, ko ibintu ari byiza. U Rwanda rurabandikira rubashimira. Tariki 30 z'ukwezi kwa kane minisitiri w'ububanyi n'amahanga nawe noneho Dr. Richard Sezibera ati Sankara ari mu Rwanda. Ari mu Rwanda, ntabwo yizanye. Nta nubwo yigenga, nta nubwo ari mu maboko ye. Arafunze. Icyo gihe igikuba cyaracitse ukurikije uko Sankara yari ariho abica bigacika kuri YouTube n'ama Facebook na hehe. Uwari wese Sankara n'amaradiyo mpuzamahanga. Kareke, reka tugaruka nyuma y'iki kinanga, tugaruke kuri uyu mugabo. Ni umwana mutoya, ntabwo ari mukuru cyane, nta bintu bikorwa byihariye yagize, gusa ni troublemaker. Yubatse ibigwi ku giti no mu rukiko ahageze. Yatunguye Rusesa abagina aza ameze nka yivuga ko ari boate ntwari ya Rusesa abagina. Indege Rusesa abagina yahubutse na boate ntwari yayo Sankara. La tete pensante. Ajya guhakana ikintu Sankara vatoya suko twari twabipanze, ajya kwigoragoza ahantu ati si gutyo. Ndarabireba nabati n'urukiko sinzarugarukamo. Mvuga ko Sankara afite nka 80% mu kumwirukana mu rukiko n'imiburanire yaho. Reka tugaruke rero, tugaruka kuri uyu mugabo, tubifuriza n'ibihe byiza aho muri hose, ibitekerezo muduha, ibiganiro byacu mureba n'ababisharinga mbashimire. Ariko nanone kureba iki kiganiro utarakanze subscribe,
kunyagwa zigahera oya sukuhera gusa nuko tunyagisha ntabwo ari eh rwose kukire wagize neza ari kuduhaye na subscribe ubugize neza kabiri reka tugaruke nyuma yaka kananga nongere mbashimire rero karye sankara ntabibwe ibindi bizwi bye ibintu bye byagiye biba bucece usavuka inyanza buretse avuka avuka murama cyangwa amasango murama na masango cyabakamye ni ya nyanza nicyahoza ari murama cyangwa amasango gikaragace nzi murama na masango kuko kuva kera habaga intore kuva ku bwa kayibana none na ubundi ubundi mu buryo bwiza nakabagari avuka mukabagari ruko nange ndi umunyamayaga suko se harya wowe umunyaweruka ngewe ngende hagati ndi hagati y'uburiza urukiga n'ubuganza mu mahuriro yuko ari ibyo uko ari bitatu eh ubwo ri nyabaroko bo iba hagati ni mu mahuriro uri mu mahuriro sankara rero sankara impamvu muramana amasango iyo nkunze kubigarukaho kera yakundaga kubivuga mu makuru habaye utuntu ngira ngo yarokotse jenoside eh yakorewe abatutsi 94 ngira ngo yarokokanye na mushiki we gusa ya mushikiwe uri hano muri Kigali ubwo rero ntabwo ntabwo avuga ngo ntabigo afite ibigo byose ntabwo biba biri muri ibigo byose ntabwo bari imyato ariko iyo nzira ubwayo kuvuka murama na masa kuvuka mu kabagari hanyuma kurokoka jenoside ukayiheruka kuri muzima nibikurikiyeho n'imibanire ye n'ingabo zamurokoye ibyo byose niko bigenda byubaka bigenda bikura Sankara numwe mu bana navuga ko bagiye mu gisirikare ariko bagahita bavanwamo kuko abana batemerewe kuba mu gisirikare bakadogo bari bahari rwose yego bari nk'intwaza ngabo navuga ko ni kumwe abana bararokowe nta miryango bafite nta no kubashyira ariko afite imbaraga zavoma afite imbaraga za mesa afite imbaraga za tasha za teka zaterura igikoresho we ibyo bihe by'abakadogo byo turebize mureso barahabaye imbere y'uko bajya ku mashuri bohereza ku mashuri ariko ni igikoresho cy'ibiro 710 ya giterura cyane rwose imyaka 17 navuze ni igikoresho cy'ibiro 710 yego ya giterura yes urumva rero ko urumva impamvu tugarutse no kuri ibyo bya kadogo nishi gisirikare urakoze kukigarukaho ariko siho yakuye major ntabwo ariho yakuye major ara yatashye bikare neza ariho kadogo wavuye mu majoro ara yatashye wahindriwe statut akitwa none umusirikare nyuma akakijyamo ntara kadogo we rero kadogo sina kaporale cyarangiriye ariko nanone sikurutu ndabyo sirikare ako kagenda nje gusoza mu 101 igitondo cyiza yageze kubiturika ngomba kubasohora ariko nibyo kabisa so urumva rero urumva sankara igisirikare cy'icyara urumva na sikurutu nicyo ndi nacyo kibazo barabana bahuye nacyo si umusivile uvuge ngo ni igisivile ku igisirikare kinukirijeho wi yabanye nibiturika ni bituriko agenda nabyara nabihekara nabikikira nabyara nabikira gito sikurutu wa mukuru tuvuga ngo umwe gitangira kukiga ngo asorezaho ahubwo asa n'uwakiza gasohoka ariko ntagere iyo yajyaga afite inyota ashobora kuba yarafite n'inyota yo kuba yakibamo ariko imyaka yita mwemerera ni nk'umurokore waguye aya yaroma ntari mu kirokore ntiyageze mu ijuru ariko yageze mu rusengero aziko pasiteri yegeranye amaturo urabyumva yabonaga pasiteri ko yegeranye amaturo akunda amafaranga wisigera ku maturo niko bimeze ntabwo uvuza azi uko atunganya icyigisho ntabwo wavuga urusengero utavuza amaturo azi uko ahuza Dawudi na Goliyati azi uko bavuga badekriva wowe ugiye ku maturo karege so rero urumva avuye muri kadogo ajya ku ishuri yakomeje kwiga mu kadogo babaye muri eso eso cyari kigo nanone cyaja des sous officiers yari ishuri ubundi yari ishuri ryigishaga abasirikare imbere nkeka ko banahuriyemo nta encadrement psychologique uburyo bafatwa psychologically bitewe naho baturutse oya yose ibi biriya bihe ntago
nabarimu basanzwe bibisanzwe ntibari bahari ntabwo batwaye guhita tubona abigisha nyine ntawe turi kurenganya turi kuvuga binzira abantu banyuma ntawe turenganyije oya rwose ngo ntabanguhaye iki ntabandi materi ntaba ni nkuko asura umuntu muri Kigali ukavuga ngo ntacya yagwaye mu gitondo cyangwa se hari nabana hari nabajyaga bavayo baturutse muri iso ushobora kumubona ariko Kigali yaramuriye kiragiye nacyo rero ntabwo ibyo byari byoroshye bari buzima bari babayemo bamwe mbere yuko bajya muri iso hari abari bagumanye n'abasirikare bari barakundanye babanye mbere noneho urumva umusirikare wamaze kugera mu rugo kadogwa kahaguma none ejo wundi bakavuga ati kadogo zose mureso bageze batangiye kurya ibyo murentende batangiye kubaho nko murentende bamwe bakagira nostalgie za rwarwo yabagamo bamwe bakagiye bamwe bavagayo n'amaguru abandi z'intambara no gutegereza kwiga bakajya bakabohereza ku mashuri bamwe bikabananira kuko icyagaragaye nuko bagendaga bagira trouble comportemental yego nyine kubize ukurikije psychologie barazi imyitwarire ye ugasanga hari umukongo bana twicara ngo twaze comportement morbide ngo incompatible ara societe waro cyangwa wasangaga ahwari n'uburyo ahitwara biranyuranye ubundi nuko wari ubivuze uti nta encadrement psychologique yari hari ubundi umwana nubwo mu mategeko n'akazi gasanzwe umwana atagakora ariko ni umwana gukora akazi gasanzwe atabikora none akajya ahantu hari ibiturika byica biturika n'abantu uyu yavuze guturika none ku myaka 13 cumi n'itatu urumva amategeko namwemerera no kujya kuvomera amafaranga ariko agiye ahantu ikintu giturika cyaturika kikaba kizamukanye umuntu akaguruka agacika ku myaka ye akaba yarabaye muri izo senario urumva ko byanze bikunze comportement agakurikiraho n'icyerekezo cy'ubuzima bwe ahavuga ati abareba imbere bari ku ruhembe imbere akavuga nzaba nkuriya bafite buryo urugendo rwarupfiriyemo kabiri agiye gutangira urundi ariko nta wigeze amusomera ibyapa ati kiriya cyapa cyajyaga hariya ntabwo biri kugendana nawe neza ntabwo wabona amapine ahanyura ntiwazabona imodoka inyurira ahangaha uraminuka umusozi umwita ugera ku iriba unywa amazi nabo ubwabo bajyamo bumvaga ko ari abasirikare urumva noneho kugira ngo nanone niba ari si ukubademobiriza kuko batari barabaye mobilize kubakuramo bakiroturuva noneho bashyizwe ukwabo bari gupangirwa kuzajya ku mashuri aho kugira ngo bahabwe inifomu n'imbunda ibyo byose benshi urumva ni ikibazo cyari gihari nibyo twavanga urugendo rwacikiyemo kabiri ariko bararugenze si civilian uvuge ngo nari civilian uba mu gisirikare si kurutu uvuge ngo nigaga igisirikare birananira ahubwo yaragerageje kugikora ariko imyaka ye ntiyamwemerera kugikomeza agarurwa hahandi nyuma abagezaga imyaka barangije kwiga bashoboraga kuba bagisubiramo nuko babaga baramaze ahubwo kuva muri iyo ntuza cyaterwaga n'igihari ariko nawe niyo nzira yanyuzemo ajya ku ishuri yize kuri groupe yego yari n'umwana w'umuhanga ofisiyeri y'ibutare yego ahize akezeyo byabiturika biramukurikira mu mutwe cyari ikigo cya Kayumba bakamwita ingwe ateye ubwoba atavugirwamo bakiye kumva bumva Gerenade turikiye muri refe mu kigo cya Kayumba asanga ni Sankara ari Sankara yiturikije yarayivanye yarayigendanye urumva byari kuza kugezaho baratuma amakayi n'amakaramu bakagenera aho bati atantu banyirenza ndangaye oya akagakoresha ndagakunda reka nkajyane n'ahandi ku mashuri hose wasangaga abana yiribagiye nk'igikombe cyo kumwe niyo ya trouble comportementale kuvuga ngo
ahuri n'uburyo uri kuyitwara ntibisa nibisa ufutano washyize umutwa wawe nk'umwana harantu wagombye kuburi usibye kwa kayumba byari bikaze nko kugigo byegeranye nkabutare yo kwa kwakunze kugira abayobozi badakaze nka kayumba ko byari ibindi bindi birirwaga mu mugi doko udutende buri kanya birwa bihandurira avoka abandi ku ishuri nivande bari itabi ku ishuri aha iryemewe n'iritemewe yewewe ndako byari byose inzoga byabaga ngombwa ko Aida uracisha make mwumvikane akora ibyo ashaka urebe ndayitangiza cyane ariko bari baguye kubana nabo byari ngombwa ko naho bagiye haba niyo yo introduction bakabwira umuyobozi ati tukuzaniye abana abana baciye mu bisa bitya ntago bavuye mu miryango bavuye mu reso cyogera ikintu cyaraturitse baragota hose barareba bati mu mugi bigenze gute ati group yaturikiyemo Gerenade bagiye basanga zanga ayiri inyuma akamasaka zacu nka ya roza go kuzimuka ubusore bagize aryandureba nk'inzoka uhuza amaso ndagukabureho amaso nuko Sankara group baramwirukana ariko Kayumba yarabaza abo bana ashobora ko yaramunegosiye abona irindi shuri yego amakuru avuga ko ubundi yarangirije kuri apase Nyamirambo hano hepfo hirya iri hakurya mu badivantiste tatu nayo yari umudife kuri apase oya urabaza igishuri na dini yari ishuri ryigenga naho yarangirije ishuri ryizemo Arine Gahongayire ryizemo Norris ryizemo mubwire n'abandi yapase yarigishe hanyuma arangije abona buruse ajya kwiga Butare ajya Butare rero ifi isubiye mu mazi ubumvaho Butare nta kayumba hari nta kayumba nta ni materi nta directeur mu cyuti wanjye apaso hari nta ni materi nta ni matrice umva ifi yari ibonye amazi yagezeyo yize yo science politique hanyuma yiga mu munyeshuri usanzwe ariko aza kumenyekana cyane mu matora ya jene yabaye umuntu uhirimbanira ko imyanya abasirikare bareka gukomeza kuyobora abanyeshuri kandi nawe afite background yacu ashaka no gushyiraho kota iringaniza muzajya mutwariye abasirikare muzajya mutwariye abasivile batwariye cyane n'abasepe n'abaropresi wabaye icyo gihe yavugaga ko umusivile nk'umusivile igisirikare kimaze kumukamukamo oya si ukugikamukamo bura ni gusubwo navuga ngo iki ni nk'inzika yari nk'inzika yayo cyangwa akaba nganze ko mbiyintegramo reka mbere ko ugeze mu gisivile uko kwara aha ni nk'umusirikare wataye ajya kuvugira abasivile kuko kuva mu matora y'aba ya twigeze kuganira hano ku matora y'abadege abadege icyo gihe hariho ikintu cyo kuvuga ngo ishyirahamwe ry'abanyeshuri ryayoborwaga n'abasirikare abanyeshuri basivili barabyanga ariko none haza kubaho kompromi bumvikana ko perezida azajya atorwa abanyeshuri basanzwe hanyuma vice perezida akaba uvuye mu basirikare vice perezidansi na sekirite yenda byihutse sekirite yo niko byari byarahoze na mbere ubwo rero aza gutorwa abaroprefake Sankara wa fakulte yabo ubwo yari science politique zabo muri SSG ya SSG science sociale aba representa wa fakulte de gestion ubwo yari azi kwa fak okay bamubonura reka da bande abanyeshuri bamutoye yariyamamazaga iyo ni fakulte yagiraga abantu benshi sibyo iyo abantu babaho neza ubundi bajyaga bavuga ngo urabona iriya sterine yaho ngo Imana yaraje ihagara yihamagara abafakulte hanyuma ihamagara abo kuri Nyarwanda
Education. Kwa wazi lukaga mjitondo, wajia kuijina ruguru. Kuri rektora mwiji. Wakagaruka kurya sasi, oya, waye wakagaruka kurya sasita. Wakonja wakasubira. Wakasubira yo, wakagaruka nanone kumugorowa. Baje kuryama. Harimo nabaga muri vuba bazaga mu gitondo kunywa icyayi bagasubirayo bakiga bakaza kugaruka saa sita kurya bagasubirayo bakiga bakaza kugaruka Imana irabareba ngo muri kwiga muvunika ngo ariko no hanze muzavunika abarimo Imana yabagaza kuri ya sterine ndende cyaje sterine cyo kuri bageza batazire akazi na kandi cyakene ngo ni insitsi Noko. Noho. Ihamagara SSG batwirumwebwe. Oya. Ihamagara medicine na science. Yego. Icyano muri kuvunika. Atari kwanze nta kibazo nzaborohereza muzoroherezwa. Yego. Ihamagara abantu zaba abibisosi dabe. SSG. SSG. Ati hano hanze. Ati hano muri kaminuza. Muraryoshye. Kano hanze muzaryo. Abari trere yababwiye iki? Iyo go ndabari. Abo muri trere yababwiye iki? Harabitahamagaye. Uyarabwiye ati muvuga indimi nyinshi n'ubundi muzakomeza muzivuge nta hose hose. Kuko aba SSG niwo bireberaga Philip. Niwo bagiraga. Uya niwo bigiraga aho banaba. Aho banaba. Eh. Ufite byaraboreherezaga cyane. Nuko ayoboye rero ibyo rero yari SSG karakanyuzemo ayoboye abo bantu benshi bafite netwaka hanze ishuri ryabo ryashoboka kugira nk'abantu 200 banasohoka bakajya mu buyobozi hanze banasohoka hanze ukabona bafite navuga ngo influence umva yarimo sociale irimo gestion abajira b'amabanke bise wa mugati harya ngo imana yarabwiye ngo hano muraryoshye no hanze muzaryo Sankara rero akuriye abo bantu biga baryoshye bakazaryo yes aribo nabagiye baryoshye yego ubundi rwakabamba niho zisankara byagenze bite rwakabamba baramuhamagaye ati ibintu biri kweri wa urabiza ati reka da Sankara yari afite nyirarume nyirarume n'umuzi ndumuzi wo muri yigeze kuba depute rangira Adrien ni shyaka rye IDPR n'uburira hari baje gusanga muri kaminuza buri murenge wo mu gihugu basanze IDPR muri kaminuza y'u Rwanda ifite uyihagarariye muri buri murenge wa buri gihugu ko ari 400 kandi wiga muri kaminuza nyine cyose bya bitwaye iki karege muri politiki igira ibarwa nk'imoko yes ariko abashyaka ari ntabwo akwicara uri ishyaka sibyo ngo ubone karege nawe utangiye kumbaza ibibazo bibi uya ntacyo uricaye uri ishyaka sibyo uri ku butegetsi haje irindi shyaka rikoze mobilisation mu kigo nka kiriya cya kaminuza rifite muri hagarariye uba muri mu buyobozi bw'abanyeshuri uri hagarariye wiga muri kaminuza muri buri murenge iryo shyaka nko mu myaka 5 warikizwa n'iki duya ntacyo nta kibazo wenda nuko mu Rwanda byose bigenda byivanga ko ntabwo numva rwaka ntacyo ntabwo cyari cya regiteri zabarizwaga mu ishyaka nyimese regiki regiteri abarizwa mu ishyaka kandi bavuga ko atari n'umunyarwanda ntacyo okay noneho icyari kibazo simfana yanga okay ku ishyaka riri mu Tanzania ku ishyaka riri ku butegetsi byaba ikibazo kugira ngo Chelsea ndumwongereza byaba ikibazo kugira ngo muri buri murenge habe harimo umwe intellectuel uhagarariye ishyaka kandi byo bitari ku butegetsi intellectuel oya si ikibazo ngaba ari uburangare bwiriri ku butegetsi kugira ngo ishyaka ribe riri rugaze cyaba ari ikibazo bashinze byakorwaga na Sankara yari muri DPR yari mu ishyaka rya nyirarume nyine yakoreraga nyirarume umva ko kwa kamara amazi ibintu biri kwera uwa urabiza ati reka da ati nuko bihagaze ubu ni inama zarakorwa za IDP kubiba bizi ko muri kaminuza hari ibintu wasangagamo ngo ibintu by'uturere
Yego. Abanyeshuri bo mu turere bigaha eh apartheid abavuka hana bagakora kanama. Bagakora kanama. Ya matangazo rwose kuri restaurant cyane rwose abantu bari barihuzaga paraporo y'ikibahuje ngo community CDST donya donya mure senya donya okay nu anyuma bakabamba aho bimenyeye yaramwirukira hajemo nibindi bibazo nibindi byose barateranya bikora igiteranyo urabona twese turigenda na acte criminal twese tugenda nibyaha cyane rwose cyane mukirizaho turavuga ngo byacu n'izagira ubihakana biterwa n'umenya mukirizaho turavuga ngo mana biteye ku byacu ninde warokoka ibya wese arakigenda tumenye rwose ubwo rero harebwa ibyo agendana harebwa ibyo yakoze harebwa n'iki ariko harimo amatiku n'umwuka mubi mu matora twakabamba ati ndakwirukanye yirukana Sankara aha yarangije ngo yaje yagiye kurangiza ajya kumuvugi kurega arasarengana aratsinda kabiruka eh kuko kumuvugiho abana n'imirimba kumuvugi bari muri vare yego eh ya kumuvugi ntago aragora akarejya kuko amaso yatukwe ntago yasinziriye nijoro eh bari muri vare bakarambira iryo joro kuko aho wari uryaga arabatsinda bari muri vare basanga Sankara narengana ntatakre nta bamusubije ku ishuri umuvugi warabusabiye gusubirayo eh bamusabiye gusubirayo ariko birananirana kusaza kwa compromise kwa kabamba nawe aranga haba compromise arangiriza muri yerika yishyurwa na leta aherebwa diplome muri kaminuza y'u Rwanda ubwo na yerika siwe wishyuraga ko yari brusi oya yari brusi yego no diplome ihererwa muri kaminuza asimaho yerika cyangwa yerera yerika cyo akoze no kumwigisha yohereza amasomo yohereza abantu atakaminuza uzikwavu ngo arakaga inakaga ni troublemaker yigendera yeah okay troublemaker wigendera abona diplome ya kaminuza atari ho yarangirije yumvikanye na kaminuza ntago garuka hano none ko narenganye kumuvunyi umuvunyi yande andegana yende wigira handi tuzagwa diplome none se wari kujya kubwira koko kera muri secondaire aribo bavugaga ngo admis ailleurs bagabati nitukwirukanye nitugusibije urimutse ariko wakwimuka wagira uhimukiye ahandi admi ayer niko byo byavugaga promi ayer promi ba promi ayer bikanyibutsa wa mugabo twigeze kuvugira hano pasteur Bizimungu avuga kuri misago ati rwose nta umwambu ubusenyere ariko intama azajye kurage nta umuje kuba umushumba ariko azaragira intama z'ahandi wowe urabivuga neza musenyere nta ukuje kuba musenyere ariko nta musenyere uzajya kuba mu kindi gihugu vara nundi rero ati nta ukubujije kwiga nta ukubujije kwiga nta ukubujije kubona diplome ya kaminuza y'u Rwanda uzayibona ariko uzigira ahandi cyo gihe ubwo yaje muri Yerika ariga ararangiza bafata transcript za Yerika bazijyana muri kaminuza y'u Rwanda barafayiringa babona birahura baramuhereza diplome mama diplome ya graduating ngiye muri kaminuza y'u Rwanda ricuce hanyuma azi Kigali acuruza mu ka restaurant kabagana munsi ya ntuza ya ndi ntago muzi niberaga ibyumba wiberaga ibyumba ntago nari muzi reba Simba wiri yego Simba yo mu mugi yego iranzu yo munsi yayo ya etage ya korale Simba se nikora muri Centenary Simba nikora muri Centenary oye Simba ikora mu mazu oya ifite ariko na ya Centenary wa mugani munsi yayo karabura muhanda wo musitajya kuri zira feruje hari aza se umu nyirarume yari afite akabari bita gatamutamu naho ngaho ok akazamo aracuruza mbese ajya mu bya muri byashara izina Sankara ryo ngiye kumvikana mu rubanza rwa Kizito yego kuvana icyo gihe muri kaminuza za 2008 umuhungu arataha izina Sankara 2010 yavuye mu gihugu yaragiye yego yaragiye ajoininga agira ngo ajya
hanze kwaro kugenda gusa ariko uko ngira ngo RNC maze bakayumba nabo bamaze kugenda na RNC yararekiriswe kuko na Kizito yavugaga ko yakugendera Kizito yavuze ko ari abantu bo muri RNC yavuganaga nabo harimo witwa Sankara Tanaza ataranabona bibaze kamugira ngo bavuganaga kuri Skype umuna urumva none nacyo kuko ufate umuntu nka Kizito winjiye aho benshi baririra wakize aho benshi baririra wari navuga ngo utarukiririmbira abafana be yaririmbiraga umuntu wese wumva ikinyarwanda n'indirimbo ze yaziririmbiraga ngo banyarwanda urebura impamvu nari nimyoje abadukurikiye burankano abakunda RNB ushaka kuririmbira aba RNB aba hip hop ugakuririmbira aba hip hop ariko we yaririmbiraga kuva ku ruhinja rukiri mu nda ruzitwa umunyarwanda kugeza hari no kuwitaye ngiye ufata uwo muntu kavanze ni excuse ko ndimyoje mu byaha Sankara yaburanye nubwo byari 12 ngahe ni bya Kizito byagomba kujya kuri Sankara yamuvanye muri mudu buri muntu azi ya bonda byumva donc iyo Sankara taba Kizito bakiriho iyo Sankara dakora ibyo yakoze Kizito ntiyari kugoma gusa ubundi icyo nzi cyo aho bika umutima urubika intorezo niba ukunda amafaranga niyuzira niba ukunda ubutegetsi ntako byantungura wabuzize Sankara ukari warazamuka atangiye kwambura ubutegetsi abana babo uyu aba afashe Kizito afashe Ntamuhanga Kizito yaririmbye ishyaka ryagize isabukuru y'imyaka 25 uyu Rwanda rumaze imyaka 25 rubohowe biterwa n'indirimbo ushaka kuvuga ari ya 25 y'ishyaka yarayiririmbye na 17 yo kwibuka nayo yarayiririmbye yagenda agasora n'indirimbo yego cyane buri kuri bireve numa yasora indirimbo wantarewe yego yumvikanye hose yego asohora indirimbo z'ubutegetsi asohora indirimbo Amerika n'Uburayi abwira abanyarwanda ati asohora indirimbo ishishikariza abanyarwanda gutaha no gukora urwanda urubanza rwe bamusohora akavuga ngo ibyo byaha byose ndabyemera nabikoreye kuri WhatsApp na Skype buri muntu wese yaribajije uwo Sankara avuganye na Kizito n'indi tutamuzi pe nanjye nuko nabyumvaga n'amafoto ye turayabura ya kazapfa kabumvira kazakwica iyo bavugaga ko ngo yamwemeraga kuzaba ministre w'umuco ariko uko yarabayeho mu gihugu yararenze na ministre yavuga no ministre udonga umuntu akakwemera ministeri y'umuco muri leta itarabaho itaranatekerezwa ihari ubana na president ihari ubana na famille presidentielle ihari ntaho komanga gusohoke ihari iha ushatse nitari y'umuco wayiyobora karegeka Sankara rero ufite nk'uko wagurisha iranzu yawe ngo utange ituro usabe mu nzu z'amazahabu mwishuro nabyo bishoboka Sankara ufite Sankara ashobora kuba ari ingra mobilisateur koko ukomeye kuko urumva kugira ngo wigishe umuntu donc umwereke ibizaba mu myaka itazwi wumva ko afite ibintu byose uvanyemo ubutegetsi ibaze ni ukuvuga yarakurebaga yarazi kukubwira icyubura umubare wo agapima kayihaye bakagashyira ku munzani umubare wo kurokirita Kizito kugeza mwemeje ni nawe yakoresheje muri kaminuza uburyo arekiritaga abamutora uburyo arekiritaga ishyaka rya nyirarume yarekiritaga ishyaka rya nyirarume ubura Sankara arya bamukatiye imyaka 15 tuzagira arangije igihano hari n'ibindi yakora kuko aramubwira Sankara aragenda bitangira kuvuga gutyo aranumvikana igihe Sankara numvise nuko bafashe ariko reka tutambuke gatoya ku itariki 19 z'ukwa gatandatu
tujya kumva twumva ijuru ryaho 2018 mu gitondo ngo umurenge wa Nyabimata abantu bitwaje intwaro baraye bahateye batwika imodoka ya gitifu umurenge baramukomeretsa cyane byo gupfa Perezida wa njyanama y'umurenge we yahise apfa hapfa n'abandi ndetse hari n'abashimuswe n'ayo makuru twumvise ariko mbereho gato Sankara yahoraga kuri YouTube avuga ko babohoje Nyungwe bafite asebya hano oya ni nyungwe hano niho byahise biturika yego kubafashe Nyungwe yego kubafashe mbere gato bazigiye batwika amamodoka ajya Rusizi ni nyuma yaho bayatwika bayatwikije ubwo rero horobarobarobara Sankara yigamba ibyo bitero bya Nyabimata bitero ko ingabo za FRN za MRCD ishyaka rya Rusesa bagina muvuma RWANDA pour le changement démocratique MRCD okay ari Sankara nk'umu yari umuvugizi akaba n'umugabo w'ingabo zayo muhagarara ingabo none akaba na president w'ishyaka Rusesa bagina bose bemeza ko Nyabimata aribo bayifashe bahagaze neza ndetse n'ibirindiro kandi abanyarwanda bagomba gutuza gatoya diro bagiye kwirangiza cyane kuko Sankara hari naho avuga ku maradiyo mpuzamahanga bamubaza ati ubushobozi mu bukura hehe ati n'ubwo abanyarwanda aka kantu kakangira kakangarura handi hantu Yozefu Sankara niba yararokotse genocide inuzanya Nyanza cyabakamyi akajya kadogo akakorana n'ingabo zahagaritse genocide bikaza kurangira noneho nawe yongeye kurwanya za ngabo zamurokoye uhita wumvamo ko ibiba mu Rwanda burya amokwa zari akantu gatoya bitewe n'inyungu zindi niba warokotse ari kurwanya uwamurokoye wajyama yatama ko tubyihorere harizi ari ibindi utanavunitse abazonze habyara Imana muri 90 bari baramuburanye iki kabisa arizo icyo gicyo tukiri ubutegetsi kumurinda na Yoshua yubakaye yihekaru vara ivuga afite akaboko kamwe mu inkota akandi karimo amatafari yubakari n'izivage ziri kuza z'aba z'amashyirahamwe y'abarokotse bivuga ngo baturavugira wumvisha igicumbi cyavutse ejo bundi gifata gifata Karasira ntuza idamange na Kizito nk'intwari abo bose ni groupe imwe ariko barimo barahangana ne akayihayiho ntago kabura kandi ugafite aragahorana agashirwa ryari nta butegetsi burabakunze cyangwa abanze ariko nanone gisigaye no kuburira ngira ngo imbaraga zo kuburira ngira ngo no muri sociology ngira ngo no gufata abasankara no kuvuga ngo bari gu president yigeze kuvuga ngo hari umurongo utarenga kandi abanzi ba leta baba mu cyiciro cyose abayibayemo akantu naringiye kuvuga ari abantu bari bafite donc habanje kubaho gushaka droit à la vie ubuzima barabubonye ingabo za ingabo z'abarukoreye zarabubahaye ubu none barashaka na droit au pouvoir none bageza ku gushaka n'ubutegetsi ariyo mpamvu bumva buri kanya havutse iki kuki badahuza kandi bose yari groupe imwe karekereze uriya wundi gye yari ikintu njye nibaza cyegenye avuga ko kuba wavuga ngo ndi umututsi leta ni y'abatutsi none se ninde utekere ifiriti we inkono ziwajya akaba arizo Oya, n'uburyo karangira iwawe wari hajya humbura. Ninduteka inyama iwawe bakarya isosi. Oya, ufite icyo cyashaka kubivugira, nuko njyewe ibyo rero ababivuga, utu tugurupu twose twajyaho, abashinga ibindi byose bishoboka, baba bafite izindi nyungu zabo. Igisigaye wowe ureba leta mbanye nayo gute? Voilà. Amahirwe bitanga ni ayahe njyewe umuntu yo kubaho umuntu ariko wavuga ngo
umuntu warwanye mu bacengezi umuntu wabaye muri FDLR n'ubu niba hari nabagihari kuba bambu ubutegetsi barashaka kubugarura abo nabumva pe ariko umuntu wahawe ubuzima akageze aho kurwanya uwabo mu kaje katugaruke mu kiganiro no irahura mani Sankara dossier yo kukomera kwayo yari yaracitse ku icumu cyane kimwe yego hanyuma ariko nanone agakoreshwa niba P5 irimo rusesa bagina udafite ibyaha bya genocide ashinjwa ikabamo RNC yabakayumba bavuye hano bavuye mu butegetsi yego barabuzi yego sibyo ushatse wakwibaza uti kuki Sankara yashyizweho imbaraga mu gufatwa sibyo zingana kuriya Sankara yangizaga iki yakomeretsaga iki nkabibonamo mu buryo butatu Sankara ukurikije background ye yego yenda nari apeti rya majoro kuryiyita ni kuri yakunyura makamaka doko ni nostalgic yashobora kuje akabatenda niri nari kuba ngeze ariko bazi kuba bugisirikare kuvamo nta nambi nambugira nta gakarita nta nagakato nakabwe yageze ati none reka nyihe yose nari ngomba kubona rabo arakorera muri ngashora makabusha Yiha majoro aracicika majoro ni peti ry'intambara yiha majoro hakazamo azi kuvuga ariko nayo mpamvu bamuhitamo yego hakazamo icyo gikundi yari ayoboye cy'abanyabwenge ariko we afite inzira ebyiri hari ukubaka ibikorwa barimo ariko agashaka no kubaka izina rye nawe izina rye yego mpamya ko yakoremo n'ubujije bukomeye ushaka kugaragara cyane abari bamuri inyuma bamurushaga ubwenge bagasoma muri vare bakabora ibintu uko bimeze iki ni uvuga ngo nta ntumwe iruta ubutumwa byageze intambara ibasankara iramuryoha amira abandi bose musirikare yo kuri YouTube yes amira abo ba MRCD amira ibitero ikintu cyose kikabasankara sankara none agera aho aremera kurusha ubutumwa bamuhaye ntabwo rero buriya ni nayo mpamvu ubona hano nk'umuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda ntabwo uruzumva avuga bavuga gake uramuhamagare se Mozambique twebwe nta nkomere dufite yo ati wimbaza mwa tiburetse mu kanya akanya se kagera ryari bitwaye iki se kagera ryari n'ejo bari mu kanya mu kanya nitugera sangahe yari araza kuba kanya buri gihe aba hari akanya k'isahuriho ntikagera Sankara rero abo muvugizi kabisa arasakuza ntagusha kumbwira ngo wahaye ikiganiro ijwi rya Amerika mu ijwi rya Amerika hakorera y'abantu kandi bari kugushakisha n'abantu ngo bazabura nimero ukoresha icyo ni kimwe ubundi vizira interview yatangaga keretse yabari mu baragisiye mu kigo cya gisirikare hano bafashe akabatenda ndi kuwinka oya na Savimbi yageze aragira nka ari kuwinka safu okay ako Savimbi yapfuye gitware kunabageza bamugeraho na uri yawe yaratemberaga yagira bari bazi nuko yavuze ukona major ukuri ingabo zishaka kuboza igihugu bakagukomaga mu bitugu kuri kugemera uri kwibera ka cafe oya cafe yinduka se gatunga ropu zegurutse ropu umuntu akagukomanga twagusha oya urugize kera ruhinyuza intwari ntabwo bagira ngo bari amayinyuza kuma ishuti kuma Facebook na ma radio na YouTube ku Facebook be adresse na no gukina byinshi yego ariko abo uri gukinira badakina sibyo hamya ko abakuriye RNC yari iri muri ra mitwe yose yateraga muri ziraza ingabo zitwaga twibutsa abantu ko zirangabo ibitero ngira ngo bikomeye zakoze hari icyabereye Nyabimata mu kwa gatandatu kwa 2018 na 2018 hari ni gutwika imodoka kwabereye za Kitabi muri mu kwa 12 ibindi ni ibitero byabaga bisa ariko ibyo nibyo byavuzwe cyane abaturage bakanaga ibyo musanze se bya P5 bivuga imitwe itanu yari yishyize hamwe yarabo na FD yarimo na nayo bayivuze muri raporo ya UN
abayobozi bayo n'abandi mu yindi mitwe bamenyereye politique bazi icyo bitima inkiko mpanabyaha yego sibyo babonye ba Bosco Ntaganda bagenda babona nkunda haryamye bazaho bamakenga bibwo sibyo bazi imanza za ba Charles Taylor yego bazi imfu za ba Samuel Do bazi fodesanko ba fodesanko ko byarahagiye sibyo bivuga ngo hari ibintu badashobora kwijandikamo bitarafata isura ya bitaragira karongo buriya izi ngabo zabo zifata amajyepfo zigafata igice cy'amajyaruguru baragaragaye none bari mu biganiro ari gusangira ipaso ariko byari bitarafatwa ko nyine se wabifashe ndagwa umurenge cyangwa ye umwe mu bafashwe wagize barabagabo bazanaga urudodo abagabo basankara bazanaga urudodo aho baturutse kuko nyungwe buriya ushobora kuba waturutse nk'ikabuga ukaza mu mujyi ako wajya gutaha ukasagije ari cyangwa se ukajya shyoro urudodo rwarazaga no gutaha bakagenda barufashe bakurikiye kugira ngo batayoba urumva ibyo nabyo ni ubuhanga bw'intambara ariko bivuga ngo iyo nyungwe niba utabashe gufunga umuhanda ngo burundu sibyo yego ibifaru biri guherekeza abantu umuhanda suwawe nta kigo afashe cya gisirikare nta biro by'umurenge nta komine sinakagira uvuga uti zankure eshanu mwari mwaguze n'izizikomokaho ubu nitwe tuzifite sibyo uvuga uti sinafashe abantu ariko mfite inkura zanyu n'intare zanyu n'ibyo zifite nta kintu urabona niyo mpamvu baretse kuvuga bariyo bakabwira Sankara akavuga nta ruvugiro rwari rwakabonetse wa nta ruvugiro rwari ruhari ahubwo bagakingira ibyabanyuma ubufashe Kayumba biragoye ko wamushinja yenda wahera kuba mushinja ariko ntacyo yavuze sibyo Sankara ari kubiririmba niba yari ari muri komore y'inywera mukaru ari gushinjwa kwica abantu Nyabimata ntamenya ko ataranahagera nse yabivuze atarahageze gukora iki nese bishe Nyabimata si barabe nyine none se we yarahageze umuvugizi si ngombwa ko aba ari kuri filimi ibintu arabifashe arabyo uninze abandi do ngagiye kukumva abandi bo abaguze intwaro iyo uninge abaguze inifomo bari cecece abakoze diplomasi mu baperezida hirya no hino bashaka inkunga hari kabiri ushyigikiye ibi byose muri Congo hari mu Burundi nkuru nze bavuga ko abishyigikiye Kikwete yari inshuti ya Bakayumba na Karegeya sibyo Afurika y'Epfo Zuma yari inuza abakoze izo dilo zose baricecekeye ukurikije uko bivugwa yenda nabo barwanya na hano i Kigali uko babivuga uko iyo nambara baza bashyigikira barwanya leta ya Kigali ubutegetsi bwa Kigali ubuyobozi bwa Kigali njya numva zose zikoreshwa n'ubutegetsi oya reka tubivuge byose ndumwe yitiriwe sibyo ariko abo bose baricecekeye uwaguze inifomu aracecetse uwaguze intwaro aracecetse uguha amafaranga yo kurya aracecetse nawe ubwawe ugutunze aracecetse sibyo urangije uti biriya byose ni ngewe buriya kuko bakubwira kuvuga yendaga urabona izi bafure ngo gucecekesha umuntu akazimya bafure bakugize umuzindaro cyane ubari kubura n'ibyaha ndakoreshejwe nawe mpamya ko nkawe adafite n'ubushobozi bwo gukora ariko yakoze kuko yaguze umusozi uyu musozi we abatanga buhamya oya
yafashe ibyaha by'abandi yego sibyo akajya avuga ko yabikoze yego arabiheka bakamukobera amashyi ariko ati ubwo ni nka wa mugano uvuga ngo niya mvugo ivuga ngo umuheto woshye umwambi bitari bujyane ubari hano Afrika yepfo Afrika yepfo yatoye itegeko ribuza impunzi za politike gukorera politike ku butaka bwayo yego aramafaza agezeho bararitoye yego ndabyibuka niyo mpamvu utakumva kayumva mu mbono imvano eh ntawe ubuntakivuga none tigikuriya bimubuza ntabwo abandi bose batera inkunga irantambara bari kuvuga kuko bafite ubucuruzi yenda bafite ibindi bikorwa batifuza kuyigaragaramo kuko byanze bikunze zica abasivile kandi utandukanye intambara y'ibishobora guhita ikwirakwiza amafoto y'imodoka ya gitifu yahiye ira foto ya gitifu twari buzayirindire byabaye mu kwa gatandatu twari buzarindire ku munyamakuru wa Romonde cyangwa wa CNN azagera inyabimata nko mu mezi atatu azaba ari imbere yirumvise amakuru akaza gutara iyo nkuru akayitangaza ari exclusivite nubwo twari kubyumva mu minota itatu ahubwo umuntu wese afite telefone isharije byari byakwiriye iyo ntambara wayirwana gute aba banazi ko intambara yo kurebana gutya y'inyeshyamba itagijwezweho amashyamba arimo wayaresi amashyamba abantu bafite ubundi buzima bafite experience kwano niba bitari kugenda bajya n'ahandi bakabaho bivuga ngo kurekrita birakoye bakohereza uyu Sankara akabyishimira akabyinjoyinga Major Sankara tugiye guhindura ubutegetsi mwe muri hafi harumva rero banako kuba nka Sankara leta yamushyiramo imbaraga yangizaga byinshi kuko abo yavugiraga nk'ubu nacunze neza ntabwo bigikomeye cyane nta bikivugo ibyo birabyibitero byabo se so ko ingabo za aracyari sawo na Elimani Elimani niwe wamusimbuye ku buvugizi nawe yarafashwe ntazi igihari Sankara barafunze ari gushinjwa ibyaha imitwe y'iterabwoba 16 kugira umutwe w'ingabo utemewe n'ibyinshi gusebya ubwicanyi gusebya ubuyobozi kwangisha abaturage ubuyobozi Sankara bafukatiwe bamusabiye imyaka 15 y'igifungo nyuma yuko ngo agaragaje ubushake bwo gukorana n'ubutabera yego ariko akaba ari nawe wazonze rusesa abagena mu rubanza ye rusesa agena ne yaje amusangamo ari we shebari chef we ari chef none yajya kuburana rusesa agena ashaka kuburana uko yabipanze akita avuga toya uretse ati oya avuze ati rusesa agena avuze ati gese ndi umunyarwanda wo kuburanira hano rusesa abagena ko tubwiraga ko uzafata igihugu ukaba perezida wari kuba perezida w'igihugu utavukamo kigitirano ubundi yaza ari black box ariko yarakomeye kuri YouTube hano abayobozi n'abashinzwe itumanaho YouTube bayita ngo ni bya bindi bya YouTube batabiha agaciro hakaba hari Sankara uvuga ngo yahafashe akaba rundi mupadiri uvuga ko umuyobozi mukuru yapfuye ibyo no kuba ni ya communication utabasha gukonta dushyira imbaraga ku binyamakuru tubasha gukontrola ariko hari ubari itangazamakuru utabasha gukontrola isi yabaye umudugudu ushobora gufunga BBC ariko amakuru yakanyura kuri YouTube TuneIn YouTube Facebook telefone ziri hose yego ubumvise aratiza ndarumvisha undi yego igihugu umuriro w'amashanyarazi urahari no gucaginga smartphone zirahari abantu bakabyumva tuza gushiduka Sankara yabaye virusi cyane ku bintu navuga ko ubu YouTube nayire gukoreshwa mu buryo navuga ko impande zombi none n'amakipe yose yarakanuye niyo mbabona intambara delegado hari abanyamakuru n'abatari abanyamakuru cyane ariko bashobora kuvuga ibintu bikagera kure cyane ari nayo mpamvu n'izi strategy nyine zo kujyana abanyamakuru kuri televiziyo na Centrafrica ro biziko twari twarabohererejeyo n'ukwanga ko abariyo batari abanyamakuru ngo abari bo bari manta abasi
abari udafite nimero zaho eh udafite nimero zaho kugira ngo abe atari umunyamakuru kandi n'ubundi bihari bizatangazwa byakabaye byiza ko anahaba kandi akahaba ufite nimero ze Sankara urubanza rwe abantu hari abantu bagiye kuregera indishyi kugira ngo sinzi niba bazazibona asabwa miliyoni miliyari na miliyoni ijana na mirongo itandatu ako karyo wamugane uwari gitifu wa Nyabimata ari kuregera miliyari miliyoni ijana na makumyabiri n'icyenda mu gitoro cyo kuri cumi n'icyenda zo kwa gatandatu yakirokotse Hamana ubwo ni umwe kuko perezida wa njyanama we yaranapfuye tariki 15 z'ukwa 12 na 18 bisi ya Alpha Express yaratwitswe kitabi abo barasaba miliyoni za Omega ziratwikwa barasaba miliyoni miliyari Express iri gusaba miliyoni 500 Omega iri gusaba miliyoni 737 gusa ubu byose birarenga miliyari azayabona ariko n'izamishyurira hari kera nanjye ngo kera nko muri za 2008 hari umukecuru wirirwaga ku karere uze kukambaza okay n'uburere 30 tombora aho ushaka yego hirirwaga ku karere buri munsi agahura na meya buri munsi bigezeho meya mu buriri igisubizo umukecuru ari ufite iragiza rubanza ririho miliyoni 40 ibuze ko ufite dokima zaguhesha miliyoni 40 yego ubwo si wajisubira guhinga gute ntabwo byashoboka yitegeraga gukwikira isuka atari ko afite miliyoni 40 mu nzu agomba guhabwa na leta se cyangwa hari umuntu ubona ko musaza we yari yarishwe n'umuntu ah urukiko rwemeza indishyi za miliyoni 40 yego ariko uwo mwishe yari umutinde njye kujya nta mitungo afite umukecuru yirirwaga ku karere ajya kwegura imbuto ajya gutera ibishyimbo ibaba we miliyoni 40 afite miliyoni 40 mu nzu agafata impapuro akaza ku karere ndibaza mu butabera leta ikwiye gushaka uburyo yishyurira imbwa zayo imbwa ubwo ziriho oya abantu bangiriza abandi ibiharangu intare n'ingwe n'ibiki leta yishyurira imihari yari yihene z'abantu yishyura intare zari y'abantu yishyurira imbogo urihangana guca intege kuko UN nubwo yemeye ko genocide ari icyaha cyakoreye inyo ku muntu isi yose ntago mbere yuko uza kuri leta kuri za leta zo muri Afurika cyangwa z'ibihugu n'umuryango w'abibumbye ntiwemera kwishyurira imbwa zawo kuko genocide nk'icyaha cyakoreye inyo ku muntu nuvuga ngo bayikoze UN yagombye kwishyura ntibyemera wibuka ko na TPR buriya baravuze ati Rwanda tugushyiriyeho urukiko ariko ntutubaze indishyi kandi n'abazaburana narusha ntuzababaze indishyi uzarishakira ahandi si wese se se mubyeyi mukuru rero none se karege nk'ubu ye urumva uraje uranyangirije icyari rwose ndagutsinze tugize indishyi ariko birabuze ese ko intare bazishyurira intare imbogo intare zari inka barazishyurira imbogo n'imvubu barazishyurira intare se ntari ntago ntari sisi ni nke y'amazi zitaratangira kwandura imvubu n'imbogo nizo zangiza cyane nizo zona zigira gute ziri no mu itegeko rye rya fondo garanti simcyo ntago rero wambwira ngo ntago iyo responsibility nta leta nimwe nimeze nk'ababose ababose Sankara azabahita iyo responsibility nta leta nimwe yakwemera ubu ni ukuzarindira ko yakora impanuka y'indege bamuha indishyi bakagabana ayo babahaye ushaka yishyura ruko nawe yapfuye se ntavuga yishyura bapfuye ariko nawe apfuye oya si icyo ntabwo ari icyo nuko gusa mu ndishyi yenda ntibanacika intege ngo impapuro bazijugunye aho indishyi yose yaboneka ntabwo ntuzi imyanzuro y'indishyi isanzwe ngira ngo bamufinansaga ahubwo bayatanga bayatanga se gute ko bamuhagaza bamuhaye gutera no kwica oya ubwo icyo gihe nibyo nakubwiraga ba bandi ni abahanga nako kandi baragatekerezaga abasanga isaha baha imanza ugasanga niba narafinansaga urugamba mfite inganda bazirebaho niba none wese ntayo nimwe yagiraga ntabwo mbisi ariko ntiyavamo miliyari zingana gutya nako miliyoni na miliyoni ijana na mirongo ni ikibazo
ibyo byose rero urumva babandi baririnda bakagushora natije ntiyayikora kuko ntiyazayirangiza ntiyazayirangiza so akora tije kwa steri ukazayavana ntago byashoboka tije kwa steri rava iki nabyo byose birimo urumva rero bya bindi bashora ukaba ukavuga uti ndakomenya mara babaza icyo bakoze ntawe babihuriye baramuhamije n'ikibagihari oya na biryore urumva niba baramushotse genda ubumuvugizi aho bika umutima n'ubiki ntozo nawe hari benshi yashoye kandi ku buryo bibabaje ndabivugana maranga mutima ahanga nawe hari benshi yashoye batabibi batagomba kuranga ruseso bagina arahageze ubu bamushakiye umwavuka nk'umukene useso bagina ariko nyirango aje Sankara yari ruhukije avuze ati do dribo sarashe oyo urwazo rwe rwa rugiye koro yego kuko ahita avuga baricara bagashinja dore ngo uyu ari umushinja cyaha dore ngo uyu wabibi biri bumworohere ari nu na Sankara yego muburanye muburanye araho bizorora cyangwa bigakarira ariko hagataho uba ari mu rukiko numwere ntago arahamwe n'ibyaha ntitubimushinje usese bagita bose eh ya myaka 15 niyo yasariwe okay ntago rekuru zose zirarangira okay kareke ngo Sankara kareke ndabantu batazaci kazivuka hari kindi so abakunzi bacu batubaza aya rwose aramwe ndatubasigaye wabasezerize basezerize Mbashimire bakoze umuryango TV aho muri hose nibyo murimo bibahire yari ikiganiro byakozwe n'intumwa cyagarutse kuri Sankara Callixte major wishyize wigize major oya autoproclamé oya major tanuza ntabwo hari inyeshyamba zifatiraho zikeneye nibyo yitwa ndabuze ariko okay twebwe uko biri ntabwo turimuhaye Majoro Sankara aho muri bose rero umunsi mwiza ibyo murimo nahuta yari Joseph akuzwe umuremyi na Karege Jean Baptiste Omar shimire na team technique dufashe ibiganiro mwese umunsi mwiza bavuye hakomeye bakoze ibikomeye bavuze ibikomeye amateka arivugira barakomeye biragaragara kurikira ikiganiro byakozwe n'intumwa kigaruka kuri politiki nabayo uyu ni umuryango TV.